Yesu nashimwe. Mbanje kubasuhuza cyane, mbasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nejejwe no kubana namwe muri uno mwanya. Nababwiye ko mfite ubutumwa ariko ntarapfundura ngo mbuvugeho bwite, ariko nanone kandi mfite ubutumwa bwa buyobowe n'ijambo. Iryo jambo riri muri yo 28 rivuga ngo ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Yewe Daniel uri kuganira namwe, ndababwira ikintu kimwe kuva mfashe umwanzuro wo kubaha Uwiteka ubwo nakiraga agakiza. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ngewe ntabwo ubuzima bwanjye bwari kubaho iyo ntubaha Uwiteka. Ndibuka yuko ku myaka yanjye 10 mbere yuko nkizwa, ku myaka yanjye 13 14 gutyo, natererejwe imyuka mibi ivuye mu miryango aho ntari bubashe kuvuga, muri famiye zacu. Kumwe abantu bagenda bagiranira amashyari, banteza imyuka mibi. Naba mpagaze ahantu hamwe, najya kubona nkabona abantu benshi, ariko nkabona si abantu nk'uko bisanzwe, nkabona bafite indi shusho yindi. Barangiza nkabona baje banyirukankana bafite amacumu, bafite imihoro, bafite amapano, bafite icyica icyo ari cyo cyose. Ariko muri ibyo byose ngewe nabibona nkiruka cyane. Uko kwiruka rero, narirukankaga, namara kunanirwa ngahagarara, ngafata amabuye, ngatangira gutera ba bantu bandwanya, bisa naho nabaga ntangiye kwirwanaho. Rero iyo nabaga ntangiye gutera amabuye, je nabaga ndeba iyo myuka mibi iri kundwanya, ariko bitabujwe ko nabaga bari mu nzira, bari mu buzima busanzwe, nabo narwanaga nabo kuko sinabaga nkibabona nk'abantu. Cyo ni kimwe. Insina, mu rugo habaga insina, ubwo papa kugira ngo amenye ko narembye nuko yasangaga ziri hasi. Rero icyo kintu cyatumye mama nyigisha gusenga, kandi aranasengera. Ndibuka yuko igihe kimwe yari amaze igihe kinasengera, abantu baraje kunsengera byaranze, ariko we afata umwanzuro wo gusenga ari wenyine. Hanyuma aho yagiye gusenga, Imana yashimye isengesho rye, imwuzuza imbaraga n'umwuka wera. Ndibuka mubona, ntabwo namubonye nk'uko umuntu abona undi bisanzwe, ahubwo icyo nabonye nuko yaje yuzuye ibirimi by'umuriro. Muri uko kuzura ibirimi by'umuriro, nkimubona rero nari nafashwe narembye, kuko nta na mwene mama wabaga yahagarara hafi aho. Nibwo nagiye kubona, mbona aje ansanga. Uko aje ansanga nkumva ndimo nashya, nikubita hasi mbira urufuzi rwinshi, amfataho avuga izina rya Yesu. Haleluya, Imana ishimwe. Ni ijambo rivuga ngo rero kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Kubaha Uwiteka byagukura mu byago, kandi kubaha Uwiteka byagukura mu rupfu. Icyo gihe rero natinye Imana. Guhera icyo gihe abadayimoni bajyaga baza bakandwanya, bagatuma nsara, kuko urumva nubwo nabishyize muri urwo rwego, ariko nari umusazi utomboka, ngatombokana abantu nkabatera amabuye, ariko nanjye atari jye, mfite ibyo mbona kandi mpanganye nabyo. Icyo kintu rero ndagishimira Imana ko yagikoze, kubwo kubaha Imana kwa mama. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe. Ndabamenyesha ko kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Igihe cyarageze rero, mama umbyara arambwira ati Imana yamubwiye ko agiye gutaha.
Imana avuga, arambwira ati marayika w'Imana yazanye ikanzu arayinyambika, ati mwana wanjye uzabe menye bene nyoko, kubera yuko jyewe igihe cyanjye cyo gutaha kiragera. Mama yarwaye, nzi neza ko igihe cye cyo gutaha kigize gute, kigeze. Ubwo buzima nabayemo bwari ubuzima bukomeye kandi bugoye. Agiye ku bitaro, ubwo nihuse yahise ahagwa. Amaze kuhagwa, ubwo nibuka ko mfite inshingano sigarana bene mama. Icyo gihe rero nibaje, natekereje ku Mana, nyitekerezaho cyane ko iyo Mana yavugishaga mama ikavuga kandi ibyo ivuze bikaba ibyanyabyo. Ese jyewe iyo Mana nayikuraho iki? Se jyewe yamvugisha? Byatumye rero ninjira mu gakiza mu mwaka w'ibihumbi 2000, mu 1999 nibwo ninjiye mu gakiza. Ako gakiza ninjiyemo niko katumye nsengana umwete, nkorana umwete, sengana umwete, nirinda nshyizeho umwete, nubaha Imana ndayikorera. Ariko nagiraga ikibazo, ariyo mpamvu mbabwira ngo kuba Uwiteka nibwo bwenge n'ubuhamya buto ndi gutanga. Nagiraga ikibazo kuko twabaye muri Tanzania, nagiraga ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo nagiraga, ntabwo nigeze niga, nubwo nashaka gukorera Imana, nubwo nashaka kubana n'Imana, ariko sinigeze niga haba na gatoya. Ariko nibuka ko najyaga mfata Bibiliya nkagenda nkajya mu ishyamba hejuru za Kizabonwa, narangiza nkareba muri ya Bibiliya nkabuhumiriza, nkavuga nti mu izina rya Yesu ngiye gusoma Bibiliya nkurikije ukwizera nigishijwe. Ariko nareba ngasanga ni bya bindi nsanzwe mbona ni ya mirongo itambitse, kuko naho nari narabyize. Na sinari nyizi, uretse na n'imibare ngo ndandika 5 cyangwa 1 ntabyo narinzi. Ariko nkifuza gusoma Bibiliya, nkumva mfite inyota yo gusoma Bibiliya. Ariko ndibuka igihe kimwe, ubwo ndihuse Kizabonwa hejuru urutare, Imana arangendera irambwira ngo ngiye kukwigisha kandi nawe ujye usoma Bibiliya. Nkunda rero ijambo ry'Imana no gusoma Bibiliya, kuko iyo ndi gusoma Bibiliya nibuka ibintu byinshi. Ndambura Bibiliya, Imana irambwira ngo ngiye kukwigisha, ariko injira mu masengesho y'iminsi 15. Nayakoreye Nyabisindu ku mumama umwe wari inshuti yanjye, tuyakorana n'abandi benshi. Ariko ku munsi wa 4 nibwo Imana yansanze n'ijwi ryayo, haleluya, irambwira ngo haguruka nonaha ubwire abo bantu mwasenganye uti mujye hanze, kuko Uwiteka Imana hari icyo nshaka kukuganiriza. Ntega amatwi rero ibyo Imana yambwiraga, mbwira baraho, kubera ko bari bafite uko banyizera, barasohotse bajya hanze. Bamaze kugera hanze, mbona rero marayika w'Imana, haleluya, mbona ikiganza. Sinigeze mbona ishusho ya marayika bwite, nabonye ikiganza. Mbona urubaho nk'urubaho rukoreshwa ku bigo by'amashuri. Imana yambwira ngo ngiye kukwigisha nk'uko nabigusezeranije. Marayika w'Imana yandika ku gikuta, yandika kuri urwo rubaho agakoni, akira akadomo hejuru. Harambaza ngo kiriya ni iki? Ndavuga ngo ntabwo nkizi. Harambwira ngo iriya ni iyo mu mukono, yo mu cyapa. Harongera yandika akandi karongo, ariko aheteramo akandi ashyira akadomo hejuru. Harambaza ngo ese miriya ni iki? Ndavuga nti ntago mbizi. Arambwira ati ni iyo mu mukono. Agenda agera ku nyuguti, yarabanje inyajwe. Amaze kugera ku nyuguti agera ku nteruro. Arangije arambwira ngo sohoka ubabwire ibyo ubonye.
muri uwo mwanya nari mfite umukono mwiza wo kwandika, kuko yabikoraga ndeba. Natangiye kwandika muri uwo mwanya ku rupapuro, nandika amazina y'abo bantu. Baravuga bati ibi bintu urabeshya, watubeshye kuva kera. Ariko mwibuke ijambo rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Iyo wubashye Uwiteka aguhereza imibereho. Ubu ndi umugabo uhagarara mu ruhame rw'abandi, nkarambura Bibiliya ngasoma ijambo ry'Imana. Ndi umuntu uhagarara abandi nkavuga ko Yesu agira neza. Bivuge ngo rero kubaha Imana ubwabyo bikura mu rupfu. Haleluya. Kubaha Imana ubwabyo bikura mu bujiji. Kubaha Imana ubwabyo bikurinda abadayimoni. Kubaha Imana ubwabyo bikurinda imyuka mibi. Niba ushaka kugirirwa neza n'imbabazi z'Imana, va mu byo urimo uze wubaha Uwiteka. Abantu bagira feeling zitandukanye, ariko nta feeling yaruta kubaha Uwiteka, kuko niho tubonera amahoro yo muri Kristo Yesu. Mwene data, ndakurarikira kuza muri Kristo Yesu kugira ngo Yesu akumurikire. Haleluya. Imana ishimwe. Jambo ry'Imana riratubwira ngo maze ibwira umuntu iti, dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Aya magambo ni Yobu, n'aya Yobu yanditse. Bivuge ngo Yobu amaze kugeragezwa, kuko Yobu yagize ibika bitatu bimuranga. Igika cya mbere cyari igika cy'ubukire no guhabwa ibyiza. Igika cya kabiri cyari igika cy'ubukene, ariko yitegereza ubukire bwe abona ntibwigeze bugira icyo bumufasha. Yitegereza ubukene bwe abona nta kintu yakuyemo uretse imibabaro. Aravuga ati kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Imana niyo itanga umunezero. Mwene data, ndagukangurira kuba mu nzu y'Imana, kuba mu rugo rw'Imana, ukagira umunezero udasanzwe, ukagira umugisha. Haleluya. Ndashima Imana rero ko mwumvishe ibyo mvuga n'ubu butumwa kuri YouTube. Mwene data, ukimara kubona buno butumwa, kuko mfite ubutumwa bwinshi, mfite amagambo menshi yo kubaganiriza, tuganira ku ijambo ry'Imana, ariko tugendeye kuri iri jambo rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. See you. Muramuke. Yesu abamugisha. Ariko reka dusenge. Mana data, ndagushimira kubwuko utugire neza tukabasha gusobanukirwa kubaha Uwiteka, umumaro wo kubaha Uwiteka. Umumaro wo kubaha Uwiteka nuwo gukurwa mu rupfu ugashyirwa mu buzima. Rero niyo mpamvu ngusabye kugira ngo ubane natwe, kandi ushoboze, kandi ungirire neza, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. See you. Ndabakunda cyane. Amina.